nanone tubasuhuze tubifuze kugira ibihe byiza muri hose, mukomeze kwirinda coronavirus kuko buriya ndavuga nabona ko ari byo tugezemo kandi cyane ako iyi ndwara ubundi kuyirinda birasa naho nabyo ari amayobera birakomera. ni ukuvuga ngo nicyo kibazo ngira ngo sinzi n'umunsi twundi twakivugagaho. Irahindagurika, ihindura amasura, uyu munsi bayifatira ibyemezo n'ejo bakayifatira ibindi, ugasanga ibintu byahindaguritse nyine birasa naho kuva ije ngira ngo ikiri mu Bushinwa gukaraba intoki ntago byumvikanaga, sibyo? Itangiye gukwirakwira za Amerika na hehe gukaraba intoki birumvikana. Igeze naha bakajya banavuga bati ahubwo umuntu wambara agapfukamunwa ni umuntu uburwaye. Ngira ngo n'itangazo ryaca kuri Radio Rwanda bavuga igihe kambarirwa. Bikumva? No kuri Twitter ya Minisiteri y'Ubuzima barabivuze, baravuga bati ntago kambara uri umuganga ngo cyangwa se ngo uri umurwayi ufite ubwandu cyangwa se ubwikeka kugira ngo utanduza abantu. Sibyo? Nyine urumva ko ni indwara isa naho ibyayo bidafitwe neza mu buryo bw'ubumenyi ngo bigaragare neza, umuntu avuge ngo bigenda gutya na gutya ibintu nuko byifashe bimenyekana. Burangira ngo ni nayo mpamvu hari ibintu by'imiti yayo n'inkingo biba binagoranye cyane. Iyi ndwara bataramenya ibyayo n'inkomoko yayo, kugeza uyu munsi inkomoko yayo itaramenyekana n'ibyayo nuko yaje, byonyine ubwabyo biba bigoranye kumenya uburyo ivura. Hari imwe muri virusi zigeze kwibasira abantu ya korera mu bice bimwe by'Uburayi, mu bihugu nk'Ubutaliyani n'Ubwongereza. Ndibuka ko umwe mu bashakashatsi bigeze kwibonera umuti w'umuganga, byamusabye gukurikirana amenya ese abantu barwara iyo ndwara nta kintu baba bahuriyeho kugira ngo abashe kwibonera umuti n'urukingo. Arabacunga ko yakubitaga ihita yica, ajya kureba imirambo, akurikirana imiryango y'iyo mirambo aho babaga, ababaza story zabo, banakurikira yagiye nko mu mirambo nk'ibihumbi nka 3, urumva yapfuye, abaza story zayo, asanga abo bantu bose bapfuye hari karitsiye imwe bahuriragamo, bari baratembereye, meda wayitembeyemo cyangwa wanyweye amazi yaho cyangwa wagize gute, asanga amazi yo muri iyo karitsiye yararimo iyo virusi. Yararimo iyo virusi itera korera. Bakurikiranye imirambo ibihumbi bigera kuri 3 byose. Urumva kabara akazi katoroshye, ariko coronavirus na nubu turacyashaka bamwe uducurama, abandi 5G, abandi inzoka, abandi bayikoze muri laboratoire bayinjecta abantu, abandi iki ni ibintu ngira ngo n'ubu bitarasobanuka. Ariko tudatinze muri introduction y'inkuru yacu, hari itangazo rishyushye kandi rikomeye rigaragaza ko ibintu bitoroshye, ari nabyo twavugaga ngo indwara ni bwoko ki, rimaze kutugeraho aka kanya udakwiye gucikwa. Ni itangazo riturutse muri Minisiteri y'Ubuzima. Dr Ngamije Daniel atangaje ko abantu bose bagomba kwambara udupfukamunwa, haba mu rugo sibyo cyangwa se bahavuye. Avuga ko guhera kuri uyu wa mbere inganda zitangira kudukora ku buryo buri wese azajya abasha kutugura. Nukuvuga ngo kagahoma nako kagapfukamunwa urasabwa kukambara aho uri hose. Iryo ni itegeko. Yego. Uryamye ukambaye, ubyutse ubyuka ukambaye. Bikumva? Nujya kurya womoreho ucomeke ibibiryo, wongere ugashyireho. Urumva ukuntu ibintu bikomeye? Wumva ukuntu iyi ndwara nyine uko iminsi ishira hagenda haza ibintu nyine bitoroshye, ariko ibyo nuko bimeze. Bivuze ngo kwa kundi bacaka ku muhanda umupolisi akubaza tugiye he, kamwereka aho ugiye, ibyangombwa cyangwa se nimbuge no ngo bakabimwereka. Ubu mbere na mbere azakurebera hirya umugera imbere utakamba ngo ati subirayo, cyangwa se harafatwa izindi ngamba cyangwa se ibindi bihano mu gihe utakambaye. Wibaza sibyo? Nukuvuga ngo n'abantu byibura batumva neza ikinyarwanda twagerageza no kubashyira mu cyongereza.
Minister of Rwanda Health, Dr. Daniel Ngamije, has said that wearing mask or face mask in a public is now mandatory. He said people must wear face coverings when social distancing is not possible, including markets and stalls that provide essential commodities. Ariko urabona yuko cyane cyane aka gapfukamunwa kari buze gukenerwa cyane ahantu nanone social distancing igoranye. cyane cyane mu masoko no mu masitores acuruza ibi bintu nyine by'ibanze dukeneye tudashobora guhagarika. kakahanya ko nakwambaye nkumva karashyuha ngo karashyuha bivamo ibintu byose bishyushye se ni bibi. Ibintu byose bishyushye ni bibi. narakambaye karanshyuhira. Oya, ibishyushye byose ni bibi. ubu hagiye kuzamo za excuse ngo ngiye kanshyuhiye nk'aba bandi ngo agakingirizo karabaniga ngo shaka ngiye nkambaye mbura umwuka nimba bahumekera hasi byo gaterarerije ngo kanterarerije. abandi bababwira ati nyamuneka mumanike za supanete. ati nge supanete iyo nyimanitse ati mbura umwuka. ariko ire ubu nta nkuru iri true story wadutera. iyo umuntu kanize hari umuvandimwe rwose hari umuvandimwe yaranabyiwe ntakirwa tugura ngo turamuniga da rese wese uhumekeranye. urumva aka gapfukamunwa nako rero ntuzi ko ari agapfukamunwa. niwe umuvandimwe yari arimo mbaza ati ariko ko ati ko bavuga ngo korona iyo yitwaye mu biganza ngo ukikora mu maso urandura. ati uje ukigera mu rugo wayizanye mu biganza ukikora hano byagenda gutya. yambajije ikibazo kinkomereye kandi urumva hari ahantu harubashywe haranakomeye cyane. mu gihe aho hantu haza no mu maso, mu gihe ahantu haza kugera ahandi hinjira. icyo cyumba nticyasigaramo ubwandu kandi habaho n'amatembabuzi. ni ibibazo. icyo kibazo ubwo bamusubiza guki? ibibazo ntabwo nabasha kugisubiza nanjye namubwira akandika kuri Twitter. nabonye ibintu bisigaye byinshi bibarizwa akajya mu muryango w'abanyamakuru bo kuri Twitter bahanganye n'aba YouTube. nuko ujya kuri Twitter nawe akandika. abanyamakuru ngo bo kuri Twitter bagamejeje ariko ngo ba YouTube bari kumukoko bakorana akazi. izi mbuga nkoranyambaga zisigaye zireba. ariko hari akantu bavuze urumva, hari undi muntu wancekeje. urumva nyine abavugaga ibintu byo gukura akajagari mu itangazamakuru no kuri izi mbuga nkoranyambaga no kuregulating ibintu ni iki kandi ko n'abakora itangazamakuru ubunyeshyamba birakenewe muri iki gihugu. birakenewe noneho bata abantu bagomba kugira ibyangombwa bagahabwa amakarita na RMS. umusore aratubaza ati ariko se YouTube channel ninde muntu wababwiye ko nshyiraho amakuru? iriya interview mfata nkayishyiraho ni inkuru ndikoma niganirira n'umuntu. ati birabujijwe kuganira n'umuntu. ati ubwo nimbijana kuri stati ya WhatsApp yanjye naho murami ikarita nzasabara emusinayike. bati interview bati ngewe sinzi uko mfata video. ati nushaka ubikureho ibyo ko ari interview uvuge ko ari video naganiriye n'umuntu tuziranye nyishyira hanze. ati uzambuza kuyishyiraho abashyiraho filime bo bafite amakarita ariko wa mugani koko ni munyeshyamba.
bati oya bati YouTube imaze gutwara urundi rwego atubwo rero n'aba Facebook bajya batangaza akantu bakavuga bati nabonye umuntu runaka n'abatwita nabo murabashakira amakarita ubwo biraza kurangira n'abasha dibo bashatse amakarita yo gutangaza inkuru kuko niba ashobora kwisinapinga mu muhanda akagaragazamo abana batamerewe neza b'amayibo bakabipostinga kuri IG iyo ni bubyirita ubwo nuko mubaza iyo story yo niba balance cyangwa niba bafite informed consent y'abo bana ntabwo byoroshye niba informed consent y'abo bana ariko twigarukire kudupfukamunwa ibintu byo munyeshyamba bwawe nawe ubisubiza ariko bibabaje abantu cyane bo kuri Twitter barababaye bafite agahinda kenshi ariko impamvu buri abantu ba YouTube nibo bikozeho guteze nibo bikozeho nizaba babona ari sawa kwinjiza amafaranga abandi batayinjiza kandi bose nabo bavuga buri wese ufite umunwa yavuga oya ariko tutanabyirengagije amase ibintu bikeneye regulation ntago ngiye mvuga regulation mu buryo bwo kuvuga ngo YouTube no way itangazamakuru muri rusange kuko nimba warafunguye umurongo sibyo ukavuga uti buri wese ufite passion yo gukora itangazamakuru sibyo akaba nyine yabasha kujya gutara inkuru no kuyitangaza ubwo nyine like ukafungura sibyo ibyo bintu ntibyaburamo consequence ko byagenda kose sina YouTube gusa hari n'ibitangazamakuru biri hano hanze ntago najya kubitunga intoki none se nimba bakoze amakosa bo kuba batavanga ibyo bitangazamakuru byayakoze nta munyamakuru nako ntago mvuze ngo YouTube ntago mvuze ngo radio runaka cyangwa runaka oya nimba bashyizeho regulation nizibi za bose bamenye ngo abakora kano kazi bakora muri uyu mwuga bafite aya mahugurwa bafite ubumenyi bafite ibyangombwa ni bagende bakore yego nimba ari ibyo ngibyo ubwo nisiburagira ngo bazatwinjirire Sibariki ifite abantu bari karifi twaragiye gufungurira kubera ko baduhaye ibyangombwa ifite abantu bari karifi bafite n'ibyangombwa ibyo bitangazamakuru bindi uri gusabira rero bitandukanye n'ibyo ku mbuga nkoranyambaga ibyo ngibyo rwose ku mbuga nkoranyambaga buri wese afungura uko ashaka ariko ibi bindi ntabwo wabisabira ngo biramo kuko biba bifite uburyo babanje kwiga ku bushobozi n'ubunararibonye na professionalism nicyo ngicyo tugize guhura nacyo mu bushakashatsi bwa media barometer ya 2018 nimba nibuka neza yego bari gushaka ndibuka nimba yari RGB nani mfite makara kandi abyibukije gihe RGB irimo irakora ubushakashatsi bwa media barometer icyo gihe nyine bareba bwa mbere waguze deodora uziko ngiye kuva primaire niteraga parufe nyine witeraga parfum kandi ngiye navuze deodora niteraga bwa mbere waguze deodora sinditera deodora na kare nuko utabyibuka irya waguze ari naburara ariko ngahumura ndetse deodora yo ntihumura oya birasa ni ibintu wari ukiri munsobanura ikibazo mwahuye ni ukuvuga ngo hari ukuntu ibitangazamakuru bidepoza ibisabwa kugira ngo bifungurirwe bakabyemerera yego bigafungura ariko nyuma y'uko ibyo bintu bifunguriwe icyo nakwita follow up yo kuvuga ngo abanyamakuru se barahari koko umucefe yita koko arahari bari mu mpapuro gusa abo banyeshuri abo banyamakuru bangaye mwavuze mufite bari karifiye barahari ibyo bintu mbere byari bihari mu mpapuro ariko nka nyuma y'amezi angahe babandi bahembwe nawe barigendera bazana abana bari aho ngaho yaba witiga itangazamakuru cyangwa se abatanaryiga badafite ubumenyi na buti kwitangazamakuru nibo bari kwikorera ariko kubera ko bamaze kubafungura already nta kibazo bahura nacyo sibyo ubwo rero ibyo bintu kuza kwemeza ngo koko niko bimeze 100% waba wibeshye cyane kuko ahenshi wajya ukavuga ati munyeke chief editor ntawe program manager kandi mu mapuro badepoza kugira ngo bahabwe ibyangombwa byo kugira ngo bafungure na rura barabidepoje chief editor hehe ntawe
porogaramu iri hehe ntawe abanyamakuru bangahe muvuga bute ntabo habande se aba mudiri ukina amatangazo undi se ni umuhungu ugeze hano rimwe na rimwe undi se ni undi ukora nyine kumva ntabwo ari ibintu wazi kubera iki nta mafaranga ahari. Ibyo rero nibyo nari ngiye kubwira abantu barimo kugerageza gukemura ikibazo itangazamakuru rifite bakagikemurira ariko hatariho baribeshye cyane bakica ikitari gitera ikibazo nagare cyangwa bica gitera ntibica ikibimutera rega ntibanagiye kure kubera njye muvuga ukuri mujye muvuga ukuri kw'ibintu kubera ubukene biri mu itangazamakuru abanyamakuru hafi ya bose yaba abo bita bakuru bafite ubumenyi ku itangazamakuru n'abandi bose ubyutse mu gitondo agashaka itangazamakuru arajyaho byibuze uzabona n'ibihumbi 10. none rero si ukuvuga ngo wenda ngo tunavuga ubukene ngo bagire ngo buranuma wenda abantu ntibanahembwa n'iryo jana cyangwa iry'itanu cyangwa 300 ahubwo nuko urumva Irene umucyo transparence umuhate imbaraga umwanya umunyamakuru asabwa n'icyizere abafitewe na rubanda gushyira muri ibyo bintu byose kugira ngo akore neza bisaba ubushobozi bwinshi. Umushahara ahabwa ushobora kuha ba bantu twahoze tuvuga bo kuri gishe bakamera neza ariko we kubera umunyamakuru ashobora gukora inkuru ari umwe ifite impact ikomeye cyane ku buzima bw'igihugu uwashaka kubimukoromperamo amwereka twadufaranga cyangwa kutwirengagiza cyangwa kugira gute byakoroha kubera ko ahembwa make ariko ari umuntu uri stable ndaguha nk'urugero nk'ibitangazamakuru mpuzamahanga tujya twumva ko birimo birakora inkuru zabyo ibyo kubogama byo simbiza ariko inkuru wayumva mu buryo bwa ethique ukumvira ku murongo cyangwa ba bantu utajya usanga mu tuntu twa bribe za giti n'iki bo kuri ibyo bitangazamakuru mpuzamahanga ni stabilité baba bafite ntibashobora kwemera umunyamakuru wabo kumuha imodoka yo kumutwara niyo bavuga ngo dufite transport z'abajyana barakubwira iwacu twebwe ibyo tuba twabiteganyije naho ubu ngubu aho bwibwe inkuru nyinshi zikorwa nizaho bwitangiye transport kuri kumva ntago najya guha umuntu bije yo kujya gushaka inkuru ahantu no kuvanga kugira ngo abantu babyumve baramuhamagara uriyo neza yego muraho hano rero dufite akantu twateguye yego dushaka kuvuga kuri politique twazanye nshyashya yego rwose ni ibintu byiza yego mwabikoramo inkuru ubwo mwatweza umunyamakuru ikibazo gikurikira muramutegera bimeze bitewe yabo bivuga mu buryo bwa bimeje bipanze mu buhe buryo ese bazahaguruka sangahe bazahagurukira hehe buri wese azagenda uko tuzabategera mu bohereze guzurumva uwo muntu akora inkuru imeze gute icyo cyo kiveho ikindi sibyo kuvugisha ukuri tureba televiziyo kuva mu gitondo kugeza nimugoroba nizingaho ubonaho amatangazo yamamaza y'ubucuruzi ari buzinjiriza n'ubu turi ariyo twarebaga hano mu kanya kandi wibuke ko aya mateleviziyo ahora afungura n'aya maradiyo nta kindi kintu na kimwe kiyazanira amafaranga yo guhemba abantu no kwishyura iyo miriro n'iminara n'ibiki ni amatangazo yamamaza no iminara irahenze nacyo kivugeho uzi umunara wonyine ukuntu uhenze kandi hari igihe usanga ugurishwa n'igitangazamakuru muri competition wibuke ko uwo munyamakuru utari n'umukire uhaye akazi aho ngaho nimba akoreye ukwezi kumwe amezi atadahembwa akibuka ko n'inkuru ari gukora iyi ifite competition nyinshi ifite n'ahantu na coverage ntoya itari bunagere kure cyane ariko akoresha social media ze mu gihe baze kuba nini byagera kure ayoboka social media ze cyane noneho bobo ubwo ngubwo murashaka kuregulatinga social media ze mutarebye ni iki gituma abantu bazirukiraho n'ubukene mbere na mbere n'ubukene none se noneho Irene ihanganira umukene ariko ntuvange ibintu ntujye gukora ibintu biri ku ruhande sibyo bitari ubunyamwuga yego sibyo ihanganira ubukene ukubitwe upfe
tuzakubara nk'intwari rwose ngo bitwe mfe nyine inzara ikwice ujye wambara ariko tuzamenye ko urugero wakoze neza itangazamakuru ngira ngo nta muntu ukora itangazamakuru atarize ushobora kuba utararyize ariko uba warize ubu uri umuntu ujijutse itegeko se oya icyo nshaka kuvuga ushobora kuba utirize itangazamakuru atari ukwiga ndavuga ngiye mu buryo bwo mu Rwanda mu Rwanda kwiga se niki igitangazamakuru cyakwangaje n'uwarangije primaire yarize igitangazamakuru cyakwangaje sibyo n'uwarangije primaire yarize utarize sinkize icyo we n'ushaka warize primaire nta kibazo ariko birahari menya ngo umunyamakuru ubwo ngewe utaranize ntago simubara ni wowe nyine nge niwe ngo nge mpamvu ngiri kuvuga nta barangije 6 yisumbuye bakora neza kuruta barangije masters nabo mbazi ntago ninde mu rugero barangije 6 yisumbuye mu rugero nyine hano mu Rwanda inde bakora neza bande muvuge batigeze barangiza kaminuza muvuge inde nta nubwo nanabavuga ngo mbarangize nyine muvuga ezo wamuvuze nkize ko hari benshi ngiye mfite umwanya wo kurondora hatagira uza kuvuga ngo kwicari ngiye wavuze abo simba re hari benshi 6 yisumbuye nayo ntacyo atwaye icyo nshaka kuvuga ni kimwe ntago umuntu yigiye kuba intwari ubutwari n'umuntu utarize yaba intwari oya ariko wakwemera inzara ikakwica ugatanga umusanzu mu kubaka nta muntu wigiye kuba intwari icyo cyo mubanze mu cyemere umuntu yigiye kugira ubuzima uri kumva bw'imbere bwe bwiza ese ubuzima budatanga umusanzu mu gihugu ni cya kabiri kucyo ni cya mbere baze mubwire nibyo ndari kubwira byose ushobora gutanga umusanzu ku gihugu cyawe utaranize sibyo kimwe nuko n'uwize atanga umusanzu ku gihugu twese muri rusange iyo ni inshingano dufite tutigira navuga ko tuvukana yo gutanga umusanzu ku gihugu cyacu sibyo kuko ntabwo wavukiye inyuma y'igihugu wavukiye mu gihugu ugomba kucyitaho ukamenya ko ari umubyeyi wawe cyo ni kimwe ariko nimba umuntu afashe umwanya we akisipesiyaliza mu bintu nawe uri kuvuga ngo aba bantu babeho gutya na gutya ibyo bintu uri kuvuga biragutunga no kuba uri kubavuga gutyo nabi byonyine biragutunga biranaguhemba sibyo ni abantu bakeneye ubuzima mbere na mbere sasa rero kutaba umunyamwuga siko kubona amafaranga byo ndabyemera ushobora gukora umwuga w'itangazamakuru neza ukabona amafaranga ukubaka n'igihugu cyawe neza ibyo birashoboka ariko igihe ibintu byose byajemo akavuyo birapfa igihe byajemo akavuyo birapfa nimba abantu bari kuvuga bati umuntu amaze ukwezi kumwe amezi 2 amezi 3 amezi 4 amezi 5 mperutse gukora inkuru ya muri Australia yo ntago nabihisha ko nabikozemo inkuru ngana na ba Osokim na ba Mr Skizi bagiye kurega mu rukiko rwa Nyamirambo bariga umukire wabo nyiri radio amazi amezi arenga 5 yanze kubahemba ayo ni make uri kumva niyo ya mbere irezwe se uri kumva ubwo urumva ko abo bantu wakoreshaga amapunda ni ibintu bitangwaga amazi nta matafari wibumbi utereka aho ngaho gukorera amakuru wumvaga ari ibiki ibyo bintu rero nibyo abantu bafata bakabyirengagiza ahubwo umunyamakuru yavuga ateka muri platform yanjye iri kuri online izampemba amafaranga byibuza naho atabamenyesha ariko ngira icyo mbona niwe bagize w'ikibazo ariko ntago bagiye kubanza ngo barebe babandi bamaze bafite ibirane by'imyaka ingahe batarahembwa bavuga ati tubavugane ndabona amafaranga nabo n'abantu nk'abandi nahoze nsoma igitekerezo cy'umwe mu banyamakuru nemera cyane mbikuye ku mutima rwose no hasi naharyama kubera we umunyamakuru w'umuhanga w'umuregend wari urimo avuga ati itangazamakuru ryo mu Rwanda ese witwa nde kutamuvuze urumva riri hagati y'urupfu n'umupfumu hagati yo gupfa no gukira urumva by'umwihariko noneho muri ibi bihe bya covid warisomye ariko gisome icyo gitekerezo tucyumve reka nkibasomera umunyamakuru rwose w'inararibonye yitwa yakoreye za Radio Rwanda umunyamakuru kazi ko nyine ntacyo ntibimubuza ko umunyamakuru n'ubwongeho kazi ariko ubwo ni umunyamakuru kazi niba ari umunyamakuru yitwa Solange ya none
umva itangazamakuru kimwe n'indi mirimo ryagezweho n'ingaruka za coronavirus. Ibyinshi mu bitangazamakuru byigenga byafunze ibiro ariko biracyagerageza gutanga amakuru binyuze kuri murandasi. Iki cyorezo kirimo kugira ingaruka zikomeye ku mikorere y'itangazamakuru mu buryo bunyuranye, tutirengagije n'ubusanzwe ubukene bwari busanzwe mu bitangazamakuru. Iki cyorezo cyatumye bamwe mu bantu bongera kwibaza no guhamya ko hakwiye uburyo burambye bwafasha itangazamakuru gukora. Uretse ibinyamakuru bya leta, radiyo Rwanda na televiziyo Rwanda bikora nk'ibisanzwe, ibindi binyamakuru byigenga birakorera mu nzitizi zikurikira zitabyoroheye na gato. Iya mbere, kutagera ku makuru. Kubera ko gahunda ya guma mu rugo, ibitangazamakuru bigerageza gukora ariko bigahura n'ingorane zikomeye zo kubona amakuru. Abayafite usanga batemerewe kugenda. Abanyamakuru nabo kuguma mu rugo birabareba. Nubwo abashinzwe umutekano bagerageza kuborohereza ariko bakorera aho bari gusa. Niba coronavirus yarabasanze mu ntara, ubwo niho bagumye. Ntibemererwa kuva mu karere barimo ngo bajye mu kandi. Ibi rero bituma batabasha kugera ku makuru biboneye. Benshi bayafatira kuri telefone ku buryo kuyizera biba bigoranye. Hagaragara kudaha agaciro ibinyamakuru bikorera kuri murandasi online media kuko abanyamakuru babyo usanga babuzwa kugenda. Abakomorerwa ni ab'amaradiyo na televiziyo kuko bo baba banazwe, barubatse amazina, barakubona bati muri ndaha jya nkubona ku isibo. Ikindi kibazo kibungamiye itangazamakuru, kubura abakiriya biganisha ku gufunga. Ariko mvishe ko bundi hari ikitangazamakuru rero ubona gifite pass, za pass baha imodoka zigenda mu muhanda. Ukorohereza abantu bamwe hafi kuba bazegura. Ntabwo barakubaza turinde babona bajye baranakuzi. Ariko kivuga ati murandasi uraho hafi. Uraho hafi. Ariko ntazatwanduze nibyo. Ikindi kibazo gikomeye kandi urumva ko ntago wava mu karere ngo ujye mu kandi. Gute? Nubwo utari inkuru zaho hafi gusa. Ikindi kibazo gikomera avuga ngo kubura abakiriya biganisha ku gufunga. Ibinyamakuru byinshi mu byigenga nubwo bigerageza gukora nka radio na televiziyo ibyo kuri murandasi ariko nta bakiriya bifite pe. Abakiriya benshi bahagaritse ibikorwa byabo by'umwihariko muri ibihe bya COVID-19 ku buryo badakeneye kwamamaza muri iki gihe. Ibi rero byatumye ibinyamakuru bimwe byinjizaga amafaranga nayo adahagije aturutse mu kwamamaza bibura amafaranga burundu. Nubwo gukora ingendo bitemewe muri iki gihe ariko n'ubushobozi bwo kohereza abanyamakuru gushaka amakuru ntibwaboneka muri iyi minsi kuri benshi. Muri ibyo bitangazamakuru hari ubukene busanzwe, yego ntimunemerewe kugenda, bivuze ngo nubwo baborohereza mukagenda ariko kubohereza biragoranye kuko ntiwamutegera taxi, transport kome, ntiwamutegera na moto. Moto siracyagenda. Nibyo ndi kukubwira. Birasaba rero ko ubafatira taxi voiture. Nabwo kandi atari benshi. Kandi ubundi ubwi televiziyo ikipe birimo umukameramani, kagira umushoferi, kagira hari n'ababa bafite abashinzwe light, kagira umunyamakuru. Urumva kugira ngo ikipe igende yuzuye. Kandi ubwiyo ni inkuru imwe. Kandi ku munsi abari gukorwa inkuru zirenga zingahe. Aha ntituvuze ubukode bwaho ibyo bitangazamakuru bikorera n'ibindi byangombwa nkenerwa bituma itangazamakuru rikora. Kandi ibyo biracyakora, utagira ngo nyiri boss azavuga ngo ngo yagusoneye, bamwe ni muri no gukora, mwe muri gukora. Uretse ibyo hari ibitangazamakuru bisanganywe inguzanyo za banki, nabyo rero biri mu bibazo byo kwishyura. Ubusanzwe mu bitangazamakuru havugwaga ubukene na mbere ya coronavirus. Ikindi kibazo gituma imibereho y'umunyamakuru iba mibi muri iki gihe nuko n'umuco wo kuzigama udahari mu banyamakuru. Amafaranga yose mbonye ndayanywera kuko mbanzi ko nzabona andi. Abita ariko sha abitahiriye ikigega cy'iterambere y'abanyamakuru, ibintu by'ubwarimu bizahorohera ni bake. Uyu munsi wa none cyakabaye kibagoboka ariko bamwe banze kukijyamo atari ukubura amafaranga ahubwo kutabiha agaciro. Hakorwa iki rero aba ari cyo turangirizaho kugira ngo itangazamakuru rikore neza, atari no muri iki gihe gusa ahubwo na nyuma yaho. Uri kumva? Ati hari byinshi byakorwa ariko umuntu yavuga yuko byakubirwa
mu bintu bike ngiye kukubwira ahangaha. Hakwiye kujyaho uburyo bwo gufasha abanyamakuru kugira ngo babashe kugera ku makuru muri iki gihe. Niba itangazamakuru rikenewe, nimba koko rikenewe, niba koko rikenewe, ikibazo ni ese koko rirakenewe. Niba itangazamakuru koko rikenewe, ntirihabwe pasi naryo rikore nk'uko izindi nzego zikenewe muri iki gihe nazo zikora. Gusa sinshidikanya ko ridakenewe kuko minisita atangaza total lockdown yavuze ko abanyamakuru bagomba kugenda kuko bafatanya n'igihugu kurwana urugamba ni nk'abasirikare. Nabivuze muri ayo magambo ati ndabona nk'abasirikare, ati n'abafatanya bikorwa. Arongera uyu munyamakuru ati hakwiye inkunga yatangwa na leta yahabwa ibitangazamakuru muri iki gihe, ndetse na nyuma yaho ubwo nyine ko yavuze si ubu gusa, bikabasha gukora ubukangurambaga bwimbitse bwafasha mu kurwanya COVID-19. Uburyo inkunga yakoreshwa bwaganirwaho n'inzego zihagarariye abanyamakuru n'abanyamakuru bwabo. Urumva? Arongera ati mu buryo burambye hakwiye inkunga ifatika yava mu ngengo y'imari y'igihugu cyangwa no mu baterankunga ba leta yo gushyigikira ikigega cy'iterambere ry'abanyamakuru Media Development Fund kugira ngo nacyo gifashe abanyamakuru n'ibitangazamakuru guhangana n'ubukene bivugwa muri uyu mwuga. Abanyamakuru nabo bakwiye kwiremamo umuco wo kuzigama ibyo batabonye se, kwazigama bidafite aho ntago mbyemeye. Bakitabira ikigega MDF kugira ngo mu bihe nk'ibi kijye cyabagoboka. Ariko abahanga mu kuzigama bavuga ko niyo wabona igiceri cy'icumi wihangana ukarya duke ukabika mu mezi 3 ukamuhemba 100,000 ngo na sevinga. Hakenewe ubukangurambaga bwo kuganiriza inzego zinyuranye akamaro n'imikorere y'itangazamakuru kugira ngo bumve agaciro karyo. Nubwo bimeze bityo ntawabura gushimira ibitangazamakuru bigira uruhare mu gukora muri iki gihe igihugu gihanganye na coronavirus. Hari imiryango nka ARG, Pax Press irimo gufasha abanyamakuru gukora muri iyi minsi, ariko ibyo bikorwa bigera kuri bake ugereranyije n'ibikenewe mu bitangazamakuru binyuranye. Ndasanga icyorezo cya coronavirus gikwiye gusiga abanyamakuru dufasha ingamba zihamye zatuvana mu bukene bw'akarande. Biragoye cyane Solange ya none. Biragoye ndetse cyane. Uzi kaminuza ziri mu Rwanda abanyeshuri zirekura buri mwaka ngo baje kuri itangazamakuru. Hari n'ababifite motara. Ndikumva ubwo noneho ntago mvuze abo ni abantu bavuga bati nibi twizi nibi bizadutunga. Hari abarebi noneho wibukemo ababifite motara. Uri roro modo wabo bro, ukureba akavuga ati ntamera nkawe mpe ku cya leta gusa nkwereke. Roro modo wanjye ati ni murinda nawe akakubona ku cya leta nkwereke ukase Mercedes Benz C200 akavuga ati yabarawe, ugahita unavuga rikijyana ukavuga uti ejo nakoze inkuru Dubai ibintu birahinduka. Ahita avuga turi role model, ahita avuga ati ibintu mbigemo. Uni wewe bwa mbere waha interview Sani arahitinga none amaze kuba icyamamare mu Rwanda, muri East Africa no muri Africa. Uwo mwana yiga avuga ati ngombe nanjye mbigemo. Uri role model ariko ntakamenye ko ibyo bintajemo. Uri kumva byapfaga none ubu biri guhuhuka. Ariko wibaze ko uhaye umuntu mikoro yawe, umve n'ukuntu wa mugana umunyamakuru wakwiye kwitabwaho no kumuha stabilite, sibyo? Ni kimwe n'umuntu wo muri banki, niba umuntu akubarira miliyoni zirenga 40 z'abakiriya bawe ukamuhemba 100,000 kugira ngo atuze, urumva ko hari icyo bisaba, hari stabilite umuntu abakeneye. Wowe ushobora gufata ino mikrofone ukayikubita umuntu bro, ashobora kuvuga ibintu bikagira ingaruka zirenze kuka mikoro kamwe gusa. Gusa no tutanga ingero reka tuzihorere, baraziza nibaza utuntu abantu bajya bapostinga tubireka ariko turabiretse bitari ngombwa, tubireke twigarukire kudupfuka. Ibyo bintu rero ibyo bintu mu gihe bidahawe agaciro ni ikibazo. Nimba mu nyandiko cyangwa se reka tukongera imbautsaga yabara cyane mu nyandiko, ariko nubundi at least uko imyaka ishaka bigenda bigaragara ko ariko bimeze. Nimba bavuga bati originality y'itangazamakuru ni urwego rwa 4 rw'ubutegetsi, urwego rwa 4
rw'ubutegetsi, ariko urwego rwa kane rw'ubutegetsi bakaba bavuga ko arirwo rwego rurimo abakene benshi. urumva ko urwo rwego ruzategeka rute? reka twigarukire ku dupfukamunwa twavugaga wa mugabo. twavuga ku dupfukamunwa rero twebwe, ariko twakira tuzavuga ku mibereho myiza y'umuturage amere neza nta kibazo. Kudupfukamunwa nyamuneka, igihari ni uko guhera ku wa mbere usabwa kukambara uri mu rugo, utari mu rugo, igihe cyose ukaba wambaye agapfukamunwa. Ayo ni amabwiriza mashya yagirijwe hanze na Minisiteri y'Ubuzima. Hari n'ikindi ubundi twakongera ubwo ngubwo, ni uko bifuriza kuzarokoka iyi korona. abo kashyuhiraga, ariko nabonye muri Kenya bari kwambara amakariso y'abagore, aho bitari muri mathati, nzi ukuntu bahite aho hantu. Abasaza barimo baravuga bati n'ibintu biri ako karanahenda. By the way, kari akantu kaje kagura 300, ni igicuruzwa cyakenewe cyane, hatangiye kagura 300. Ngiye mu mujyi banca 2. Navuga nti se koko muhisemo kuriza uyu munsi, nikoreje Remera banca ibindi 2. Mbona ko nyine ubwo kabaye 2, sinzi nimba aho kageze. Kabaye bori cyiza nuko mu Rwanda, leta y'u Rwanda ibifite ibisubizo ngo ku wa mbere inganda ziratangira kudukora. Made in Rwanda rwose tubabwira gahunda za leta mukicisha hirya mukisha, kandi baba bararebye kure.